cyane badutekereye mu highlights z'umuntu bita Bayisenge Emery nako amafoto ye Bayisenge Emery kera kabaye umusore wuriye rutemi kirere cy'umweru gishize rekezara muri Bangladesh navuga ko kuri Bayisenge Emery bonone bya kariyeri yabishyize ku ruhande bijyanye na liga giyemo arimo kureba nono ku nyungu nyuma ya kariyeri Bayisenge Emery akaba amaze gusinya imyaka 2 n'ubundi muri Sporting Saifi no kongera amasezerano kuko aza muri AS Kigali Sporting Saifi yari yamutije muri AS Kigali amasezerano y'umwaka umwe yarasigaje bamutiza mu mwaka urarangira urangiye bamubwira ko Bayisenge Emery agomba kwicara gatuza gategereza abari bari kuri YouTube mukamije bivuye kubera ibibazo bya technique ariko butwagarutse tumeze neza cyane ubwo nabantu ni banamurebe kuri highlights bimwe mu bitego yagiye atsinda yaba muri Chani ndetse no muri Bangladesh ubwaye muri equipe ya Sporting Saifi equipe nabonye equipe ifite abakinnyi bagufi gusa yase kufura muri Chani naburebaga highlight Emery yanyeretse ni equipe ifite abakinnyi bagufi gusa kazo Emery niwe mukinnyi muremure urimo imitwa badunda mu segonda bameze nk'abahinde abantu ni bareba itega badunda mu buri segonda so rero kuri Bayisenge Emery akaba asinya imyaka 2 ndetse amakuru namenye nagerageje kumubaza amafaranga ariko ntiyambwira ariko mbaza umwe mu bantu bari hafi y'inshuti ze magara ambwira ko Emery Bayisenge ngo nta gihindutse nubwo yamuhisha amubwira ko ambwira ko ashobora kuzajya ahembwa 5,300 ku kwezi by'amadorari akaba yaguzwe 75,000 by'amadorari imyaka 2 Bayisenge Emery nge nanavuga ko uyu mukinnyi ashobora kuba agiye gutandukana n'ubukene burundu Bayisenge Emery ikintu yarebye cyambere nungu yarebye kuri kariyeri asanga kariyeri igihe asigaje mu kibuga nicyo kigufi kurusha icyo arangije niba Emery afisigaje imyaka myinshi mu kibuga kazunga ari inyenyeri sinzi ko ari imyaka irenze 5 mu kibuga ndibeshye 5 5 hari nige 5 usengiye 5 akina mu kipe ariko urwego rwiza ariko ritoka calibre nziza Bayisenge Emery muri iyo myaka 5 Emery yayirebye asanga kazungu nta mpamvu yo kwicara ngo uze kuvuga ngo uje guhatanira umwanya kugira ngo uzagiburane n'andi atandukanye nibuka bakaba mu myaka 20 na ahubwo urashaka amafaranga y'ejo hazaza iburane ntago yashoboka afite inza 3 naramuka teretse mizindi sugira ngo Emery ntazababaye Emery ntazababatse ubuzima bwo bwose burambye so uyu musore rero amaze gusinya imyaka 2 kuva yasinye muri Bangladesh ngira ngo muze kunyibutsa hari na rimwe muri Bangladesh yigeze hamagarwa mu mavubi ari muri champion ya Bangladesh yaraje nibyo kazu sinibuka hari aho yigeze hamagarwa nunguru ari muri Bangladesh yarazaga ariko ntabwo yakinaga so kuri Emery Bayisenge rero championa benshi bavuga ko ari championa yemo navuga ko ari championa n'anya mvuba gikina muri Maroc championi ra aho ngaho ibayabaye ntekereza ko mahitamo ya Emery Bayisenge ntacyo twaye kazo kuri we yarebye ku kazoza si we wa mbere ubikoze cyane cyane ko abakinnyi bo ku mugabane wa Afrika burya n'abakinnyi bo ku mugabane wa Amerika burya hari akantu duhuje ko kuba twaravukiye mu miryango isa nkaho itifashije idafite ubwatsi bigatuma rimwe na rimwe bamwe mu bakinnyi bakomeye cyane nkaba Makambo na kuyu musore bita ni Cedric Bakambu w'umukongomani abantu nka uyu musore wakinaga wo mu Brazil wakinaga muri Chelsea n'indeka kandi gatuka Oscar Junior abantu nka Ramirez n'abandi batandukanye ujya kubona ukabona nka ba Rodriguez baratunguranye n'abandi batandukanye duhuje identite na biriya bigo byo ku mugabane wa Amerika kubera ko baba barastragorinze mu myaka 10 yitanyanya so kuri Emery Bayisenge kazungu rero ntekereza ko uyu musore na mahitamo meza kuri we ngende ko mbibona namaita umeza kugira ngo n'amafaranga nyine yategure ejo hazaza Emery hano muri Chani no yararyoshye nunguru kuri ze mace za Congo hano Emery Bayisenge yari Emery Bayisenge yari lolo waruru tumwifuriza amahirwe masa ku musore bita Bayisenge Emery wamaze gusinya contract y'imyaka 2 muri equipe bita Sporting Saifi hanyuma tuvuye kuri Bayisenge Emery tujye kuri Kwizera cyangwa mbe tujye kuri Rayon Sport hanyuma tubone gusoreza kuri Kwizera Olivier